hari undi mushinga hari kitwa UCL. UCL ni gishinzwe amashanyarazi. Hari wasake akaba nayo UCL. UCL rero ni umuhungu ni umukwe wa kaga. Dongo ni ushinzwe ibyo bintu by'ingufu mu gihugu. Ntabwo uzajya kubikoraho ubushakashatsi, ntuzajya kumenya amafaranga yagiye, cyo ntabwo bakureba. Nta muntu bireba, ni by'umukwe n'umukobwa. Nta muntu ushobora gukora. Hanyuma wasake impamvu ihora ihomba, wasake ari amazi ntabwo arayo ngiye kuvuga ibyo. Ari amazi ni umutungo kamera ntabwo ari bo bayanya. Uragaciye noneho bazagutuka bashaka. None icyo nshaka kuvuga ni uko ariya nta mazi bagurisha ntaho bayaranguye, nta hantu barangura amazi. Nawe ufata amazi ukongeramo udupuderi warangiza ukayoherereza. Usuzugura aba injeniyeri we. Ibyo avuga ni ibyo, ibyo avuga ni ukuri. Uriya ni umutungo kamere w'igihugu, ntabwo. Uriya ni umutungo kamere. Gufata rero amazi ukayayungurura gusa no kuyasapurayinga abaturage, warangiza ukishyuza amafaranga bishyuza byonyine. Nge nagize amazi iwanjye, nagize konteri, mfite konteri inyanditseho yanjye. Nzi amafaranga bishyuza n'ayo mazi ntuba wayakoresha. Bareka no kukwishyuza ayo wakoresheje yonyine, bakakongerera amazi utakoresheje, bakayakwishyuza nabi. Ni ibintu bazana, niyo waba uzi kure, ni ibintu utapfa no gusoma ngo uvuge. Barakubwira ngo ishyura ukabahereza, ntushobora no kubiryamo ngo uzavuge uti bakuzanira fagitire yuko kwezi ifatanye n'izi myaka nk'ibiri yashize. Ntibarorova nyine. Umva nkubwira ukuntu babigenza. Kankubwira ukuntu babigenza ngo bakora ngo iyororove nta ntihuriye niba biri muri konteri yawe. Kandi noneho ibirimo uyu munsi n'ibizaba birimo ejo ntabwo ushobora no gupfa gusobanukirwa ibintu baguhaye. Ushobora kunsobanurira ukuntu urugo rumwe rubamo umuntu umwe cyangwa abo baruha fagitire y'ibihumbi 49? Murabyumvise rero ibyo mu Rwanda ni agahomamunwa, ariko nizere ko nta muntu byatangaza. Twaba rero twagira ngo mu kanya tubashyireho icyo kiganiro, bavuga ngo aryo hasubiwemo. Ni ikiganiro cyahise kuri Radio Ikamba, aho abo batumirwa ba Jean Paul Ntagara bavugaga ku byerekeranye n'umukwe wa Kagame n'umukobwa we, aho nabo basigaye bikoreramo. Sire ko nta muntu byakagombye gutangaza, gusa akenshi ibiganiro nk'ibi ngibi iyo tubikoze akenshi tuba tugira ngo duhumure Abanyarwanda bakanguke, kuko hari benshi batamenya bino bintu kubera ko basoma biriya binyamakuru bya Kigali. Ntushobora kubonamo inkuru nk'izi ngizi zirimo ubucukumbuzi nko mu bindi bihugu. Mu Rwanda nyine ibintu byose nta kubaza, kuko wakubaza ngo Inyange ni iyande, bazakubwira umushumba. Uzakubaza ibi bya WASAC, bazakubwira umushumba. Ariko ntibashobora kukubwira uwo mushumba aba aragiriye nde. Shumba rero benshi hariya nyine turabizi baba baragiriye Kagame, none n'umuryango we nawo niko bimeze. Ariko njyewe niyo mpamvu navuze nti Kagame yaza kugira ubwenge, yari kureba uburyo arinda abana be, umuryango we, kwijandika muri ibi bintu. Byaba ari ibyo kwica, byaba ari ibyo kwiba umutungo w'igihugu,
kuko nk'ubu ngubu Jeannette nako Ange Kagame batangiye kumuha imyanya, none biravugwa ko urebye nawe ari mu bashinzwe kwirirwa yiruka no guhiga abantu. Birumvikana rero umunsi Kagame yavuyeho akavaho nabi, aba bana be yaba cyomoro twumvise ngo yahaye umwanya muri RDB, yaba uyu Ange Kagame yahaye umwanya muri presidence, yaba uriya muhungu we ubungubu Lieutenant yashyize muri RDF, kandi biravugwa ko na bucura we nawe ngo yaba yaragiye kwiga muri rya shuri ryo mu Bwongereza ririya muhungu we nawe yizemo. Ni ukuvuga ngo abana be bane bose akaba abajanditse mu mabi ye muri leta ye. Ivuge ngo rero igihe nikigera nabo bazabazwa ibyo ise yakoze, amabi ise yakoreye u Rwanda n'Abanyarwanda. Naho wa mugani nawe ibaze, amazi wenda tuvuge ko niba n'ayo mazi atunganyijwe hagomba kugira icyo umuntu ariha kubera amazi, iyo miti bakoresheje, izo mashini, ibyo biki byose bigomba kurihwa kwa. Ariko ikibabaje nyine ni nk'ibyo uwo mudamu avuze, amazi uyohereje mu matiyo aje mu rugo rw'umuntu. Nubwo warihisha umuntu ntago ayo ngayo amafaranga wumvise bakunda kurisha abantu ino ni menshi cyane, ku buryo nyine harimo ubujura, harimo ubusambo. Nubwo numvise babigize urwenya ariko ya ama na amazi nyine navuga ngo iki se, nta muntu yakora na amazi nyine abavuye mu mariba cyangwa he ndababaje bibera hariya ubwo bujura. Nkuko nari mbivuze, ni ngombwa ko Abanyarwanda mutangira guhumuka mukareba uburyo kiriya gihugu, bimwe Prince Kid yavuze ngo happiness iri happiness bashaka kuyikubira, bashaka urebye kuba ari bo bonyine bari iyo happiness y'u Rwanda, ubwo bukungu bwose bakabwikubira. Nawe se urabona nta kintu abantu bashobora kwikorera utasanga Kagame yarihariye, wahera kuri transport wajya kuri ibyo byo gukora amazi, amata, ubwubatsi n'ibindi byinshi cyane. Noneho hejuru y'ibyo ngibyo na babandi niba ari kuvuga ngo abazunguzayi ugasanga barabiciye, ibintu bya moto ugasanga babyinjiyemo, niba ari ubwoba baba bafite ngo abantu batishyira hamwe ugasanga bazanyemo amananiza ateye ubwoba. Muri za taxi ni uko, nta kintu na kimwe urebye mu Rwanda utasanga barakijanditsemo, utasanga bashaka badashaka urebye bashaka kwifatira ibintu ibyo ari byo byose, ku buryo usanga nyine bakumiye abandi bantu. Ugasanga umuntu ushatse gukora business cyangwa kugira ikintu akora hariya ntibishoboka. Bareba ibyabaye kuri ba bariya ba Sina Gerard, bizwi ko yari afite hariya kuri Nyirangarama, ariko basa nkaho babifashe kubera ko babonaga ashobora gupinga iyo inyange yabo n'ibiki byose. Aha rero tongere tubivuge tubisubire, kuba umuntu yavuga Ange Kagame n'umukowe nta cyaha kirimo, kuko n'abantu ni public figure, kuvuga ngo bari mu bintu na ngukise umuhungu wa Kagame ubu ni utegeka ikoranabuhanga ndakeka muri BNL,
banki nasiyonari y'igihugu, banki nkuru y'igihugu. Umukobwa wa Kagame ari muri presidansi. Ubwo se urambwira ngo ni gute utavuga ngo wa mugani ka kazu ka Habyarimana barabeshyaga ntakabaho ntakabagaho. Urabyumva nawe? Umuhungu wa Kagame RDB, umukobwa wa Kagame muri presidansi, umuhungu wa kabiri wa Kagame niba ari Brian nako na Ian birahubiswa ko bose bari muri RDF. Ugasa urambwira ngo akazu karuta ko ngako nakahe, mu gihe tuzi ko Perezida Habyarimana yarinze avaho nta mwana we n'umuhungu we mukuru, ndakeka niba tayari yararangije, ariko yararangije high school nashoboraga kumuha akazi. Nta n'umwe na murumuna wa Habyarimana uzwi wari umudokiteri, ndakeka ari Bararengana Seraphe, ababaye Butare mwese muramuzi, yari umuntu usanzwe akora muri mu bitaro by'i Butare mu gice cy'ababaga. Yashoboraga kumuha umwanya ukomeye rwose, akaba yanavuga ati reka mwohereze kuba ambasaderi ahantu cyangwa se gukora muri NGO ikomeye hanze, utanaretse no mu gihugu. Yashoboraga kumugira minisitiri w'ubuvuzi n'iki byose, ariko we ibyo rwose ntabwo yigeze abijyamo. Ariko murabizi ko bahimbye cya kintu cyo kuvuga ngo akazu, ariko nkeka ko akazu nyako kari kwa Kagame, cyangwa se umuntu yakagombye gushaka indi terima akoresha, se niba umuntu yakoresha ikizu ariko kwa Kagame nuko bimeze. Aho ubu ngubu umukobwa we, umukwe we, nibyo bavuga kuri Cyomoro, ko nawe afite amakampani hirya no hino. Birumvikana rero ubukungu bw'igihugu basa nk'ubwabwifatiye amahoteli, ayo mamodoka atwara ba mukerarugendo, na cyekari ari byo Cyomoro arimo, nguko niko bimeze. Rero rekana ngire gutya mbashyirireho icyo kiganiro nyine kisobanura ibyerekeranye na Ange Kagame n'umukwe wa Kagame Bertrand Ndengeyingoma. Babwiye ko Bertrand Ndengeyingoma ubu ngubu afite umwanya ukomeye muri BNR, aho ndetse benshi badatinya kuvuga ko urebye ni nawe guverineri wa banki ku wa mugani, kuko byumvikana icyo yavuga cyose cyagira. Akaba rero nabareka noneho mugakurikira mukumva uburyo nabo bikoreramo bamenyesheje muri iyo kampani y'amazi. Urebye rero Abanyarwanda aho muri aho za Kigali zahe, nimujya mubona mu fakture y'amazi n'iki byose, ntimukajijinganye. Niba nta cyakorwa cyangwa se nta muntu ushobora kuvuga ngo arasakuza, mujye mumenya impamvu nta yindi ni uko ifitwe n'umukwe wa Kagame na Ange Kagame. Reka rero mutege amatwi icyo kiganiro mu buryo burambuye. Hari undi mushinga, hari ikitwa UCL. UCL ni gishinzwe amashanyarazi. Hari WASAC hakaba nayo UCL. UCL rero niyo mukwe wa Kagame. Tuko ni ushinzwe ibyo bintu by'ingufu mu gihugu. Ntabwo uzajya kubikoraho ubushakashatsi, ntuzajya kumenya aho amafaranga yagiye, cyane ntabwo bakureba, nta muntu bireba. Ni by'umukwe n'umukobwa, nta muntu ushobora gukora. Hanyuma WASAC impamvu ihora ihomba
wasaka ari amazi ntabwo arayo nge ari amazi no mutungo kamera ntabwo ari wenya uragaciye none bazagutuka bashaka none icyo nshaka kuvuga ni uko ariya n'amazi bagurisha ntaho bayaranguye ahantu barangura amazi nawe ufata amazi ukongeramo udupuderi ukongeramo udupuderi warangiza ukayoherereza wisuzugura aba injeniyeri we ibyo avuga ni ibyo ibyo avuga ni ukuri uriya ni umutungo kamere w'igihugu ntabwo uriya ni umutungo kamere gufata rero amazi ukayayungurura gusa no kuyasapurayinga abaturage warangiza ukishyuza amafaranga bishyuza byonyine nge nagize amazi wanjye nagize konteri mfite konteri inyanditseho yanjye nzi amafaranga bishyuza nayo mazi ntuba wayakoresha bareka kukwishyuza bareka no kukwishyuza ayo wakoresheje yonyine bakakongerera amazi utakoresheje bakayakwishyuza nabi ni ibintu bazana niyo waba uzi kure ni ibintu utapfa no gusoma ngo uvuge barakubwira ngo ishyura ukabahereza ntushobora no kubiryamo ngo uzavuge uti bakuzanira fagitire y'uko ukwezi ifatanye n'izi myaka nk'ibiri yashize ntibakora rorove ntibarorova nyine umva nkubwira ukuntu babigenza kankubwira ukuntu babigenza ngo bakora ngo iyo rorove nta nihuriye niba biri muri konteri yawe kandi noneho ibirimo uyu munsi n'ibizaba birimo ejo ntabwo ushobora no gupfa gusobanukirwa ibintu baguhaye ushobora kunsobanurira ukuntu urugo rumwe rubamo umuntu umwe cyangwa baruha fagitire y'ibihumbi 49 gusa ayo mazi waba wayagize bakubwira ko ngo metero kimbi igura angahe niba ari harangahe nari 40 kera twaraburanaga ariko kera twebwe twaraburanaga baguhaga bariya baguha fagitire barose birote ni 22 metero kimbi imwe nuko bakuzanira fagitire barose ayo mazi nta kintu wayamaza niyo baguha n'iki kintu uri buyakoreshe nta kibaho ariko bakuzanira fagitire ukumi rwose none se araza buri munsi byibura ayo mazi ntabwo ubu ngubu abantu bo mu Rwanda ikintu bakoze ni ukugura ibigega iki bigega nk'ibya litiro 300 500 10 se noneho yaza ugahita ushora mu kigega kugira ngo nibura uzakubita icyumweru ataragaruka ari kuri aho ntacyo kera nkiri mu Rwanda hari n'ukuntu buriya fagitire yabo yiyongera kuriya amazi ataziraga igihe ukarara ufunguye naza amene ku byumba do twararaga izamu ryo gutegereza amazi noneho umwuka kundi rero umwuka usohoka niko konteri ibirimo kubara wajya kubona ukabona fagitire iriyongereye kubera iranirukanka cyane gusumba kw'amazi okay nashaka kuvuga rero impamvu ikibazo kiri mu mazi ni uko amazi ntaho bayaranga amazi araza tu arahari nta n'umushinga munini cyane wakabaye uri mu mazi kuko amazi ntabwo nta muntu n'umwe wagucungira ngo akubwire ngo ningira gutya hazaboneka menshi ningira gutya hazaboneka make amazi arahari niyo mpamvu niririmbira Habyarimana mwema njya ndirimba Habyarimana hantu bakantu urabizi ko ngufasha ufite robine z'ubuntu umuturage udashoboye kujya kugura ayo mazi no kuyategereza za robine zirara zimena amazi nta n'uyavoma nta no gushyiraho ngo utegereze kandi amazi atunganyije ameze neza kano ukaza ugategaho ijerekani yaba mu gitondo yaba nimugoroba ukitahanira amazi ukajya mu rugo ugateka ugakora imirimo yawe ariko kwa nkotanyi reka dana gatonyanga zirisha igitiyo ziteze urushyi munsi nta kintu na kimwe kimeneka bariya ni inzara inzara se ko mu maraso izashya ikibazo gikomeye kiza muri wasake kubera icyo ariho haba ikibazo wasake impamvu iki ariho hantu haba ikibazo wasake nta n'amafaranga menshi yakabaye itwara kurangira ishyiramo n'imashini yo kwiba
aba harimo amafaranga menshi nta investisima baba batanze nuko yoragura batwara nuko ubwa rwose namambo mbabwira ko ntago bazi nabaho bavango rero ntibagombye kugora abantu kuko babagora ariko nicyo kigo cy'ambere ngo gihomba amafaranga menshi ari umuriro eh umuriro uranabura uri muri ravuga amazi gusa utavuga no muriro umuriro urabura ahubwo ukaza abantu bagategereza umuriro ukaza uje gutwikira uravuga umuriro kandi umuriro reka tuvuge ku muriro gato wabonye aho umuriro aho kugira ngo bakore inganda z'amazi urabizi za nkaruka barazirashe urabizi aho kugira ngo babisane bakore n'ibyiza birutaho umujyi bawugize munini abaturage ni benshi abantu abantu bakeneye umuriro ni benshi aho kugira ngo bakore inganda zitunganye umuriro bo bagiye kugura za generator generator zizanywa amazutu zigatanga umuriro amezi atatu izo generator baguze iyo fatira surumva wayishyu none se uyu munsi niba baraziguze icyo gihe urashaka kumbwira ko bakoze inganda noneho zamaze amasaha zamaze amezi atatu ziba zirapfuye zose bajya kugura izindi bahita bajya kugura izindi kuko ntago zahise zisimburwa n'uruganda rwuzuye wapi noneho mwebwe hari umuntu dukosoye rero abantu bo mu Rwanda baravuze bati turumiwe noneho ibyo twumvise muvuze ngo metero kibe ngo ni 40 na 25 niyo meruka je kanda metero kibe ngo iragura 150 yego we hafi meruka ibyo sibyo ayo mafaranga muvuze muyakuye yati biragaragara ko muri abavantara mwendo nibukaga ngo nanga ariko navuye ejo wundi 2020 nibaza uko najya kubona ngo banabanzaniye fagitire impamvu ugiye ubushize nigeze kwishyura amafaranga 72 mu kwezi kurenga ejo njye nishyuye 49 mu kwezi kumwe rakoze cyane umuntu utwoherereje ibihumbi 49 mu kwezi arakoze kabisa ibihumbi 40 ine n'icyenda mu kwezi kumwe by'amazi ni vuba noneho wa muriro rero reka mbabwira aho bicurikiye ngo ukoresha ngo metero kirowati yishyura 90 niba ari nangahe n'abiri ntabwo bikiri kashipawa urenza 15 ndo kujya hejuru zikaba nyinshi nyine ucana amatara menshi ukoresha ibyo mu rugo kirowati ayishyura amafaranga 196 ukoresha mwinshi bamukubitamo n'igihano bikikubita nka kabiri uko ukoresha menshi niko bigenda byiyongera njyewe nari mutoya nikoresheraga za kashipawada metero kibe 15 ngo zitarenga ku kwezi urumva uwo muntu n'umuntu ucana agatara kamwe gusa wundi winjira ahantu agahita azimya ahandi naguraga 25 ntizikwira ukwezi nta firigo nta pasi nta iyo uzamuye hejuru amafaranga ahita yikuba nk'inshuro ebyiri cyangwa eshatu ariko ibyo byo sinanabitindaho yiba yageraga iyo agomba kujya birarangira mu nduru nyine iyo wabonye uri umuntu wifashe barakwiba nawe nashakaga kuvuga kuri kivuwate ngira ngo murayibuka abantu bavuga ngo kivuwate ngo biriya bya gaze metani hari ibintu ikintu kimeze nk'ubwato kinini cyubatse ku kibuye bacyubatse ndumva narabibonye ku kibuye icyo kintu giparitse aho kuva bakihubaka nta kindi kintu kigeze gikora uwo mushinga warangiye udatangiye kandi ubwo amafaranga yarariwe none se murajya ngo bakujye mu mibare bakore miki umushinga uratangira ukarinda urangira utanakoze udatangiye kwa kandi bije yawo yose yaragiye nibyo biriya bigaruka rero hariya bakabura icyo bavuga none se igihe twumviye gaze metane izatanga amashanyarazi ngo nyinshi cyane mu Kivu ngo ishobora no gusenya igihugu ubwayo badaramutse batayivomye guse
bazayivoma ryari umushinga umaze imyaka irenga 10. Okay. Ariko hari umuntu wanyibutsa urakoze mwemaye. Ni ijerekani, ijerekani y'amazi. Mu Rwanda mbere yagurwaga ngaho hoba yagurishaga kuri twa tuzu tw'amazi. Mbere kwa nikera. 20 nivuba mwemaye. Oya, 20 nivuba mbere njyana yari amafaranga abiri cyangwa atatu yabaga yaba igiceri cy'abiri yaba igiceri cy'abiri rerekana ugategaho ukishyura ukishyura mbo rero maze gukora imibare kuri iyi metero kibimwe imwe ni litiro igihumbi yego litiro igihumbi ijerekani ya litiro 20 ni amajerekani 50 ufashe amajerekani 50 ukagabanya n'igihumbi ijana na igihumbi n'ijana na 50 ni amafaranga 23 hagati ya 23 na 25 dogo kuvuga ngo ijerekani iyo ugiye kuvoma amazi buriya uba wishyuye donc leta ikwishyuzaho 25 ni 25 reka nkubwire rero kuko njye ahantu ntuye nabanje nta amazi yaje narahageze donc amazi yarahansanze igihe nahamaze nari mfite umuntu ujya kumvomera ijerekani kandi ufite robini iwawe byose bihari ariko amazi ari ntayo tukura ko azaza noneho ijerekani imwe ni amafaranga 200 ariko ushize kujya kuyakuvomera yego ushizemo no harimo n'urugendo nyine ku ngorofani Yesu urumva we aba yayaguze nka 50 akayakuzanira cyangwa se anarenga simbizi akayakuzanira amazi akakugeraho kuri 200 ijerekani ni uvuga ngo kugira ngo akuzanire 5 ni igihumbi nibyo amajerekani 5 igihumbi ubwo buzima bwo nabubaye mu rwose igihe cya mbere nk'umwaka wa mbere wose nawe maze ngura amazi gutyo nyuma rero nibwo yaje noneho tukajya tugura ibigega yaza ugahita uyohereza mu kigega ikigega cyaba cyuzuye kikaba gihagije kuba wakora ibintu byose byo mu rugo kugeza igihe azongera kugaruka akaza rimwe gusa ku wa gatatu buri muntu wese akaba acunganye n'amazi ninjoro nabwo ninjoro wawe yasaga saa 5 za manywa uwo ni umushinga mwemanye uwo ni umushinga hari n'abari baraguze ibisiterine by'ibimwe by'ibishitingi bakarambika mu rugo iwabo noneho cyaza bakuzuza barangiza bakajya bavomesha bakunguka iyo ni proje da ni proje bagukorera ishyano baragusoresha cyangwa bakagipfumura nabyo sinzi ko byakunda harabari barabikoze nari ntuye kivugiza harabari bagifite icyo bitaga baraderi abantu bajyaga kuvomaho bakacyuzuza wowe bakakwishyuza arenzeho nyine ijerekani yakugiza nka 50 bari barabibyajemo inyungu ariko ubundi urumva ibyo bintu ntibinemewe ntabwo byemewe gufata amazi ubundi wagombye kuba wafatiye ku giciro gito utagize icyo ushoraho ukayagurisha ukayakuba kabiri nta ni ubujura no kwiba abantu bo reka dukomeze ubujura babutewe na leta yatanze amazi abantu bose bayabonye ntabwo icyo kibazo cyavuka wara reka dukomeze babandi bajya bavuga ngo mwebwe ngo muri hanze ngo mugira gute sinzi hano amazi abuze umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri ikabana iminsi ibiri ubuzima burahagarara umuriro ubuze iminsi ibiri ubuzima burahagarara ibiri yabaho ntishoboka iyo hari igihe aho blackout nk'amapoto agagwa n'ibiti byose iminsi ibiri igashira wenda nko muri neje matiyo nabwo ariko barimo kurwana no kubirepara kwa pane ibaho birashoboka muri karitsi imwe bakabaza ariko ntabwo ari mu gihugu hose abantu ya okay bo reka dukomeze murakoze mwemayire reka twumve irimine rero nawe wari wavuyemo ariko ijambo ni irye noneho ubwo wagarutse narimbuze connection niyo mpamvu nta ubundi byose mwabivuze nta ni ukugenda umuntu asubira mu by'abandi ariko